noneho rero ubwo icyo kibungo ubwo naje imana yaje kumera ko ntazahatura ntagurisha amahombesheje ndaza ngura ikibanza kigali aho bita ibatsinda nabwo imana irambwiye ati dore igihe cyo kuba umukode nikiragira ushatse inzu wayereka ntago ariko byanyeze rero naragiye ndubaka maze kubaka inzu hashize icyumweru kimwe inzu baraje barisinya ko ntari ifite ibyangombwa maze kuyisenya iyo nzu nayigiyemo mfite umwana baroze yaratonyotse amaze icyo gihe mfite umwana baroze yaratonyotse icyo gihe rero baraje barisenya wa mwana musohora mu nzu wari baroze yaratonyotse icyo gihe bamushyira hanze inzu rayisenya amabati baratwara ibintu byose barabijyana ubwo nza kuva aho ngaho muri warupfu nza kuva muri nza kuva aho ngaho baza kuyisenya njya gucumbika amaho bita mu kaboga n'ingushye telefone 2014 njya gukodesha inzu yo kubamo maze gukodesha aho nageze gute maze kuva mu rukiko gusezerana mudamu wanjye baramuroze acumbika mu nzu acumbika mu ngo zirindwi aho niho navuye nzaho bita ku gisozi yego ku gisozi yamaze imyaka ibiri mu nzu adazuka mu nzu ariko aza guhigwa imuhigo guhigwa umuhigo aho igura atari yakira amaze gukira imana ibwongeye kumuhagurusa hagati aho rero haje magahenge kuruhamagara umukeya icyo gihe najya kuvuga ubutumwa mu isoko kwarataga akabagiye batoragura hari pubere yari hafi yacu aho twari dutuye harya hafi y'umukigarama akabagiye bajya gutoragura mirayo n'abakara najya kuvuga ubutumwa mu muhanda ariko nkaze gute akaba ryo dukoresha icyo gihe umwana akurikira wapfuye bamwita Julien Mukamwiza yavuse arwaye umutima muzengurukana ibitaro bitandukanye maze kumuzengurukana ibitaro bitandukanye nibwo ku mwaka umwe n'igice yarafite ibiro bitandatu umwaka umwe n'igice njugunya imiti nkomeza gusenga ubu Imana iracyamurinze ariko ubwo uwo rwanda ukurikira uwapfuye yavutse arwaye umutima nako wa kabiri umukurikira mudamu wanjye yagiye kwa muganga icyo gihe yagiye kwa muganga afite amafaranga igihumbi yonyine ariko Imana iba nanjye ngezeho yapfuye hashize iminsi ine apfuye turi Kacyiru nibwo mama mudamu wanjye bamukuye matrisi maze kumukora matrisi arwara n'ikibazo cy'amatwi wamaze imyaka ine atumva ariko kubw'umuhamagaro Imana yambwiye ko ari bikoze izabikoza izabigira gute izabikoraho bikarangira nawe ari gukora Imana ariko afite icyo kibazo ndetse Imana itugire neza ahangaho inaje kwimukira mu nzu iyo nzu nafujije mu mwana wa kabiri mvuye hashize ibyumweru bibiri ibintu byo mu nzu birashya ohereye ku ruhande nari nagiye mwivuga butumwa wasanga umuriro wahereye mu cyumba urakubita umururaka ibintu byose byo mu nzu birashya abantu baraza barafotora barigendera bukenjya kuvuga ubutumwa aho bita igiheka ku cyumba cy'amasege cyo ku mudugudu w'igiheka ku bamama baho Imana irambwira ngo izantabara ntabwo nigeze ncika intege reka tubasuze tubifurize ibihe byiza aho muri hose mudukurikira ka tubashimira inama n'ibitekerezo bitandukanye mugenda muduhereza ibyo byose nibyo bigenda bidufasha mu gutegura ibiganiro n'amakuru tugenda tubagezaho nitwa Ismail Kayishima kuri kamera Theogene nanone tugarutse imbere ya screen zanyu hari umuntu ugiye kubibwira duhereza ubuhamya nkunda kubivuga ko hari ubuzima uyu munsi uri kunyuramo ukabona bikomeye ko utazabusohoka ariko turagenda tukakuzanira umuntu ufite aho yanyuze akagusangiza ubuhamya bw'ibyo yanyuzemo kandi nizera ko abenshi bagenda batubwira ko ubuhamya tugenda tubagezaho bagiye babwungukiraho byinshi reka muho umwanya twibwire n'abajyana n'abataziranye ibyo mumaze kubimenyera hanyuma tunakomeza duhereza ubuhamya nsaba umugisha abanyamakuru babashe kunyakira Imana ishimwe nitwa Nsanzimana Samu nkaba ndumvuga ubutumwa muhamagaro nkaba ndi n'umuhanzi ariko mu ndirimbo mfite akaba nta nimwe nari nasohora bitewe n'uko nari nabona ubushobozi andi mazina Imana yanyise banyita Mose cyangwa se Isirayeli Imana ikwita amazina bitewe n'icyo Imana ikwita amazina bitewe n'icyo igambire kuzakoresha cyangwa izakugezaho izina ry'Imana himbazwe rero ubuhamya ndashaka gutangira ku buhamya bugendanye n'umuhamagaro umuntu agendamo segera hehe bo nabatirijwe muri paruwasi ya Ruganza mudugudu wa Rugogwe nkaba neranye ku Gasave ariho nazongera komandasiyo nyikwiye cyangugo abandi mfite ndo umugabo mfite amadamu n'abana batatu babiri bakaba barapfuye nkaba ntuye ncumbitse ku gisozi ariho ncumbitse uvuze kuri umuhanzi ngo ufite n'indirimbo wari wazisohora ku maudio basi nta nimwe nasohora ku maudio kuko nta bushobozi mfite nta bushobozi ufite ariko ubu noneho rero wageze aho ushobora kuba waririmba indirimbo abantu bakayumva nubwo nta byuma ariko burya icya mbere cy'ibanze n'ijwi gira nk'akatero kamwe cyangwa akantu gato ushyira ku ndirimbo ukunda cyangwa wumva wadusangiza uyituririmbireho gatoya
abantu bo nino misi nibashaka gukizwa ahubwo bashaka kubwirwa ibihwanye nirari ryabo niyo omavu abavuga ukuri ku ijambo ry'Imana batajya babona bayobeke benshi abantu bo nino misi nibashaka gukizwa ahubwo bashaka kubwirwa ibihwanye nirari ryabo niyo omavu abavuga ukuri ku ijambo ry'Imana batajya babona bayoboke benshi dore mu minsi y'imperuka abantu bamwe baza babikunda kandi bakunda n'ibibanezeza aho gukunda Imana bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako aba neze batyo ujye ubatera umugongo wenda ko karahagije kandi ifite ubutumwa bwiza ubwo nabo ubwiye barumvise ko muri iminsi abantu benshi ntago bashaka kumva ijambo ry'Imana ahubwo barashaka kumva ibibanezeza Imana itubabarire rero reka tuguhe umwanya noneho utubwire urinde mu buzima bwawe Imana yaguhamagaye ite ese koko ubundi koko Imana uyibona ute mu buzima bwawe wayibonye ute Imana yangire neza impagakiza nabatijwe mbere y'intambara ariko maze kubatizwa sinakomeza gusa nari nk'imuto n'amwe by'agusenge cyari cyo nyuma rero naje kubatizwa ndagwa maze kugwa nibwo ngeze Kigali nongeye kongera gusenga bwa kabiri nongera gufata umwanzuro wo gusenga ubwo iyo uvuze kugwa byaragenze bite kugwa niki byakubayeho gute do kugwa no kuvuga ngo ni kwa kuno umuntu yihana ubusinzi akabusuramo akihana ubusambanyi akabusuramo akihana ubujura akabusuramo akihana ibyaha akabusuramo uko niko kugwa cyangwa se no gutandukana n'Imana no gutandukana n'Imana mu buryo bw'umwuka gutandukana n'Imana mu buryo bw'umwuka rero ubwo maze guhaguruka niho natangiye kuvuga ubutumwa nahereye mu masoko naheraga mu navuga ubutumwa mu masoko myaka za 2013 nagiye mvuga ubutumwa mu isoko ari ifite insanganyamatsiko ivuga ngo ibarize inkuge imbitari yawe navuga ubutumwa nyabwo mu isoko zabatsindaho nabwo nshubujwe uko nabaga mfite ubushobozi ariko navuga ubutumwa nahamagaye mvuga ubutumwa mu isoko n'umpamagaro wanjye utangiye kuvuga ubutumwa bimvuga ubutumwa mu isoko kugira ngo rero mine umuhamagaro wanjye wariho nigeze ryama ndota inzozi mbona ndi gusengera umuntu wapfuye arazuka nabonaga ari umuntu wahambye apfuye ndi kumusengera arazuka nuko nabonaga mbonde mu nzozi ariko igihe naratangira ko nari ntaratangira kuvuga ubutumwa iyo nangiye kuvuga ubutumwa natangiye kuvuga ubutumwa mura n'ibigezo bitandukanye nkimara gutangira guhamuguruka bwa kabiri mu gusenga nari nawe n'urugo natangiye urugamba rukomeye cyane Imana yahamagaye yabwiye mu gice cya mikoro gatanu ndavuga ngo Imana yakomeye cyusura umurimo wawe gushyiraho kumuhana uzuza hamwe iki amahanga nuba ngo Imana iyo hamagaye umuntu mu gihe umuntu atari yabaho Imana ibimugambira mu tekerezo byayo mbere yuko ababyeyi b'umuntu bamenyana cyangwa se ababyeyi b'umuntu bamenyana Imana iba yaragambiye icyo izakoresha umuntu aye niyo mpamvu nta muntu ufite ubushobozi bwo gushyira umuntu umwanya uwo ari wese haba mu rusengero haba mu idini cyangwa se umwanya runaka Imana niyo yimye abantu bayikorera here ku badiyakore here ku pasiteri here ku baririmbyi here ku bavuga ubutumwa umuntu wese ni Imana imwimika bitewe n'uko ari cyo yamugambiriho kugira ngo azayikore kuko nibasha kumenya umuhamagaro w'umuntu nta muntu ubasha kubona umuhamagaro w'umuntu kuko nitanga umuhamagaro rero nyimara guhamagarwa nyimara gutangira gusenga ninjiye umuhamagaro rero n'ibyo bitandukanye by'urugendo rw'umuhamagaro soni za 105 105 ku murongo wa 19 harava ngo kugira ijambo ry'iteka ryasohoreye isezerano rye ryaramugeragezaga hari icyo bita guhamagarwa n'icyo bita gutunganyiza umuhamagaro nuvuga ngo iyo uhamagawe n'Imana nuba warufite amashuri asanzwe ayo mashuri ntago Imana yagendera kugira ngo ikoreshe ahubwo ibanza kubwigisha amashuri yayo kugira ngo irebe kuri umushyitsi izakoresha icyo yagambiriye gukoresha izina ry'Imana rihimbazwe twatanga urugero kuri ba Mose kugira ngo ajye mu gihugu cya Midiyani bigara
bigaragara ko byabyatuse mu gambi cy'Imana so nyitabo cyo kuvice cyakabiri usanga Imana yarateje ikibazo umunsi asanga umuyoborayo ariko gwara no mu Isiraeli ngo aramwica mwisha mu rucanga maze kumwisha mu rucanga ni kugaruse bwa kabiri abagaruse bwa kabiri asanga biborayo bari gutongana agaruse bwa kabiri asanga biborayo bari gutongana arangije arababwira ati gukina utongana muri abavandimwe baramwe pese ushaka kutwica nkaba munyandi buta wishe ngo nuko Mose aratiya arahunga amaze guhunga aga mu gice cy'ikibazo Midian aga mu gice cy'ikibazo Midian Mose arahaguruka ajya mu gice cy'aba Midian birigagaza yiko amaze imyaka 40 igitabo cyo kuvice bitatu ari wagiye kubona yaragiye nta za sebuko yetiro ajya kubona igihuru cy'aka mu muriro atambitse atabije no kuri igihuru cy'aka mu muriro Imana yavuga Mose kwetura inkweto zawe kuko ahantu hagaze arahera nibwo yatangiye kubona message zo kumutuma ku bwoko bwa Israel kugira ngo bukure mu kuburetwa bwa Farao izina ry'Imana rihimbazwe icyo gihe yaramaze imyaka 40 waba uri kunyumva uri mu bigeragezo bitandukanye waba uri kunyumva wenda urwaye waba uri kunyumva wenda uraba warasenze ntibyemere ntabwo Imana ibyo tunyuramo hari gihe Imana iba yabyemeye habigeragezo bituruka kuri Satani n'izuka ku Mana n'ibango byacuze ku Mana ntabwo wasenga ngo mwaka umwe bivo cyangwa ibiri biveho ahubwo biterwa n'isaha y'Imana iyo yagenye igizatabarira umuntu wayo izina ry'Imana rihimbazwe nange rero maze guhamagarwa natangiye guhamagarwa icyo gihe nabage batsindaho nabaga umuntu yari acumbikiye mu kazu ke cyuma kimwe na salo intebe twari dufite twari twazicumbikishije hari duturanye na toilette iyo toilette yaratunukiraga aho hantu tuvavuye nibwo nashatse dufaranga nibwo nashatse dufaranga kugira ngo nzubake nzagura kabanza nubake ndagenda ngo raho bita ikibungo aho bita za kabarondo maze kuhagura baraharuga bahoroze kuko ntagisha inama uwiteka murashaka gusenga ariko atumvira Imana murashaka gukorera Imana ariko yambwira ngo jya icyangugu akajya ku gikongoro nicyo kitwishe kutumvira Imana ariko iyo wumviye Imana ibara nawe kandi ikagira gute ikagutambutsa urugendo rwose ugenda ni Imana itugirire neza nange yo naguze ikibungo ntumva Imana ngezo baraharoze nakandagiramo ibitoki ngiye guca ibitoki hata ngira kurwara Imana tugire neza icyo gi rero nibwo naguze nene naguze ibikoresho byo kujyanayo kuko aho dahe dutuyibatsinda bari barahabaze hose wango ndiye ko nazajya gute nazagura ikibungo ahantu kugira guteho gutura nkazajya nahakorera rero siko byageze kuko ntagisha inama uwiteka hari ibintu bitatu bishobora gutuma ukomera mwanyu hagazemo waba uri umuhanuzi ari umuvuga butumwa waba uri umuririmbyi kugira ngo ukomere mwanyu hagazemo icyambere usabwa ni uguca bugufi cya kabiri no kutiyanduza icya gatatu no kugisha inama uwiteka ni ukwemera kugwa n'Imana mu rugendo rwawe rwose cyo dusabwa imbere y'Imana abantu bari kunyumvaho muri hose Imana tugire neza noneho rero ubwo icyo kibungo ubwo naje Imana yaje kumera ko ntazahatura ntagurisha amahombesheje ndaza ngura ikibanza Kigali aho bita ibatsinda nabwo Imana irambwira ati dore igihe cyo kuba mukode ntikiragira ushatse inzu wayireka ntago ariko byanyeze rero nagiye ndubaka maze kubaka inzu hashize icyumweru kimwe inzu baraje barisenya ko ntari ifite ibyangombwa bamaze kuyisenya iyo nzu nayigiyemo mfite umwana baroze yaratonyotse amaze icyo gihe mfite umwana baroze yaratonyotse icyo gihe rero baraje barisenya wa mwana musohora mu nzu wari baroze yaratonyotse icyo gihe bamushyira hanze inzu rayisenya amabati baratwara ibintu byose barabijyana ubwo nza kuva aho ngaho muri warupfu nza kuva aho ngaho baza kuyisenya njya gucumbika amaho bita mu kaboga n'ingushye telefone 2014 njya gukodesha inzu yo kubamo maze gukodesha inzu yo kubamo nibwo nageze gute nibwo wa mwana yapfuye hashize icyumweru bibiri basenyeye izira ry'Imana rihimbazwe Imana yampa amagambo arimo kubice cy'ambere n'icy'akabiri igihe cy'ambere kubona wa kabiri no kurungwa na kabiri haravuga ngo nimwe ubwo gitumwe nibagerageza bitari bimwe mwemere ko ari ibyishimo kugira ngo ugeze kwanyu ko kwizera kugagara ko cyise izira ry'Imana rihimbazwe hepfo ku ndwa 10 na 14 ngo hari umunanga nugeza rako namara kwemerwa azambika ikama ry'ubugingo iry'imasezi abayikunda ibyo byose byose tunyuramo Imana yabyemeye tuzahembwa tugeze mu ijuru hari amakama ne tuzahabwa tugeze mu ijuru hari ikamba ry'abantu bihangana bigeragezo niyo ko cyo cyambe ku ndwa 10 na 12 hari ikamba ryo gukiranuka zabwa abantu barwaye intambara yo gukiranuka wandiko gwa kambiri gwa Timoteyo 4 ku ndwa 6 urasezera kuri Timoteyo namwe ngo narwanye intambara nziza n'izi byo kwizera asigamye ikigaba cyo gukiranuka n'umucamanza utabera azamakuru rya munsi ngo ntabwo ari njye nyine nabakunze kuzana koko bose ngo gihe umwete wo kuzaho ndi ko ndimara asigiye ko zaho byute akuri igihe cyanone ikamba rya gatatu ni ikamba ritangirika rizahabwa abantu bayoboye waba uri umuvuga butumwa waba uri umuyobozi runaka warayoboye neza ukanakiranuka wowe rwose uhagazemo Imana izabiguhemera kuko wayoboye neza wayikoreye neza aho wayoboye hose warakiranutse Imana izaguhemera kuko wayobotse ni ikamba ritangirika rizahabwa abantu bazize gute bayoboye neza murimo w'Imana no muri inzego zisanzwe ariko bakiranuka turasoma mu rwandiko rwa kabiri
wa Petero ibice bibiri ku munongo wa ibice bitanu ku munongo wa kabiri harabangu maragira umukumi nka badatwa kera ku mutaheza naza muzabwe kama ry'ubugingo ritangirika nuba ngo ayo nuba ngo ni intambara turwana mwisi tuzahimbirwa waba uri kunyumba uri kugeragezwa waba uri kunyumba warahamagawe n'Imana ukaba utaratabarwa cyangwa se ukaba uri mu bigezo bitandukanye ibyunyuramo byose n'Imana yarabyemeye uzahimbwa kwije muri gihe byashuye 2024 ku munongo wa kane mu 2024 ngo izahanagura muri yose ku maso urufuno kure ntago bizabaho kundi nibande Imana izahanagura marira ntabwo ari abasinzi ntabwo ari abasambanye ntabwo ari abarozi ntabwo ari abanyamoko ntabwo ari abajura ntabwo ari abibone ntabwo ari abikirisha ntabwo ari abatinganye n'abantu bagize agahinda kubwo impamvu z'Imana Imana izahanagura marira bagize mu ijuru izira ry'Imana rimbazwe Imana turengere cyane rero Imana tugire neza nanjye nakomeje kugira gute kugenda urwo rugendo maze kuva aho ngaho nagize gute maze kuva mu rukiko gusezerana mudamu wanjye baramuroze acumbika mu nzu acumbika mu ngo zirindwi aho niho navuye nzaho bita ku gisozi yego ku gisozi yamaze imyaka ibiri mu nzu adazuka mu nzu ariko azaguhiga umugo guhiga umuhigo ahigura atari yakira amaze gukira Imana ibwongeye kumuhagurusa hagati aho rero hajemo agahenge kuruhamagara umukeya icyo gihe najya kuvuga ubutumwa mu isoko kwarataga akabagiye batoragura hari pubere yari hafi yacu aho twari dutuye harya hafi y'umukigarama akabagiye bajya gutoragura miliyoni n'abakara najya kuvuga ubutumwa mu muhanda ariko nkaze gute akaba ryo dukoresha icyo gihe nabayeho ngaho iyo nzu nayo imaze amezi icyenda nyivuyemo nita gatereviziyo Imana impaye ndakagurisha nimukira handi hantu ubwo nibwo yaje gutwara inda ishimwe aho rero niho umwana akurikira wapfuye bamwita Julien Mukamwiza yavuse arwa umutima muzengurukana ibitaro bitandukanye maze kumuzengurukana ibitaro bitandukanye nibwo ku mwaka umwe n'igice yarafite iro bitandatu imwaka umwe n'igice njugunya imiti nkomeza gusenga ubu Imana iracyamurenze ariko ubwo urwanda ukurikira wapfuye yavutse arwa umutima nakomeje gusenga no kubana Imana narabona ntabwo nigeze nivovuta kugira ngo ube umukozi w'Imana nuko ugira kwiye ngo gusenga Imana dashingiye kubyo yaguhaye dashingiye kwa buriye dashingiye kwa riye dashingiye kwa guha amafaranga kuko ni Imana ibigutereninga byangwa izaguhindura yoreje gifatika izina ry'Imana rihimbazwe uwo mwana rero kuri cyo wapfuye yavutse rwa mutima muzenguruka ibintu bitandukanye nzakomeza gusenga n'uwo Imana ni kimurinze tegereje ko ari kimana zakora ariko na numwe ntabwo arapfa yavukanye umutima amaze imyaka 8 izina ry'Imana rihimbazwe hagati yaho haje kuvuka mu ndi mwana aba muzima uwa kane uwa kabiri mukurikira mudamu wanjye yagiye kwa muganga cyo yagiye ku muganga afite amafaranga 1000 yonyine ariko Imana ibananje ngezo yapfuye rero hashize iminsi ine afuye turi Kacyiru nibwo mama wa mudamu wanjye bamukuye matrisi maze kumukura matrisi arwara ikibazo cy'amatwi wamaze imyaka 4 atumva ariko kubwo umuhamagaro Imana yambwiye ko ari bikoze izabikoza izabigira gute izabikoraho bikarangira nawe ari gukora Imana ariko afite icyo kibazo ndetse Imana itugire neza hanyuma rero yaho ngaho Imana iturengere ijambo ry'Imana mu ijuru rigaragaza yuko tuzahembwa bitewe n'urugamba twarwanye hari icyo bita rero ikamba rya gatatu ikamba ry'ubwiza somye Daniel 12 ku ngo kabiri harabanga ariko benshi muri baza barasinziriye impanda y'Imana izavuga abantu bahindura benshi kukiranutsi bazaka nk'inyenyeri mu isanzure ry'ijuru aho ni bazahabwa ikamba ry'ubwiza bageze mu gukiki cyo mu ijuru intambara zose urwana n'urugendo rwose ugenda umenye yuko Imana izaguhemba niwihangana waba warafushije waba ushonje waba warabuze kwishyura inzu waba uri mu ntambara z'uburwayi waba uri mu mashuri atandukanye ayose unyuramo niba Imana rero yemeye kuguhamagara ikugira ngo ukugerageze nugera mu ijuru uzahabwa amakamba bitewe n'urugamba warwanye n'intambara warwanye izina ry'Imana rihimbazwe rero icyo gihe cyose naje kugenda ugenda guhamagara maze gusenyerwa inzu nasohoye mu nzu bwa kabiri bwambaze gusohorwa mu nzu gatatu ubwa mbere basohora mu nzu yari yanjye bayisohoye mu nzu ubwo ntabwo nongeye kubona ubushobozi rero ngiye ndirwanira ngiye kubaka Kicukiro Imana ifunga amafaranga kuko isaha y'Imana itari yagira ijambo ry'Imana bitabo cyita cyo cya 21 ku murongo wa mbere arava ngo nukwiteka agendera sarye yavuze kigeze amumwa mpungu sarava ngo uiteka arasekeje abantu bose bazabyumva bazajya gute bazaseka nanjye nuva ngo Imana ikora buri segonda ariko isegonda yanjye ntago rero yawe isegonda ya buri muntu irahari kuko Imana buri muntu isaha buri segonda iratabara buri segonda ibitabara muri Amerika buri segonda itabara mu rugi wa Kigali buri segonda itabara muri mujyi wa Majyaruguru ariko umuntu wese akaba ite segonda kuko Imana iyo mwigisha wacu imenya ko igihe cyo gufata cyageze cyangwa se iyo biza bifase izina ry'Imana rihimbazwe aya masaha rero Imana iturengere cyane ku bindi naje gusohoka mu nzu gatatu ubwa kabiri basohoye mu nzu narimba arimo ukwezi kumwe ntabwo bene data ari uko twanga kugira gute turi abatekinisiye ubundi mu mirimo isanzwe nkora imirimo y'ubwubatsi ariko Imana iyo yafunze icyo gihe rero baje kusohora mu nzu bwa kabiri nari niyo bita ku gisozi mu Kigarama
ariko mu gihe cyose baga bansuye mu nzu nakomezaga gukorera Imana kuko akenshi na kenshi atari nge wabaga ubiteye ahubwo yabaga ari Imana yemeye ko umuntu ageragezwa kuko buri muntu wese uhere kuri ba Dawidi here kuri ba Aburahamu tutavuze wenda here kuri ba Aburahamu here kuri ba Dawidi bose baragerageje kugira ngo bijire mu mugambi iki wima niyo wahamagawe n'Imana ugomba kumenya imikorere y'Imana ukamenya uburyo Imana ihamagara abantu ukamenya n'uburyo Imana itoza abanyamuhamagaro kugira ngo izabashe kubakoresha ibyo yagambire kubakoresha ikibagire gute ibahamagara izina ry'Imana rihimbazwe none rero icyo gi rero baje kuzora mu nzu ncumukiri ba mapirave ari saa 6 iyo nzu rero nimukiyemo iyo nzu aho umucumukirwa n'umusore umukozi w'Imana amari by'umwore bibiri mvuye aho ngaho inaje kwimukira mu nzu iyo nzu nafujire mu mwana wa kabiri mvuye hashize iby'umwore bibiri ibintu byo mu nzu birashya ohere ku ruhande nari nagiye mwivuga butumwa asanga umuriro ohere mu cyumba urakubita umururaka ibintu byose byo mu nzu birashya abantu baraza barafotora barigendera gukenja kuvuga butumwa aho bita igiheka ku cyumba cy'amasege cyo ku mudugudu w'igiheka kwa mama baho Imana irambwira ngo izantabara ntabwo nigeze ncika intege igihe cyose nabaga nasuye mu nzu ntabwo nacika sinege nabura yese nacitse intege nakomeje gukorera Imana nta yiryarya kandi magaze mukuri rero waba uri kunyumva uri umuvuga butumwa waba uri kunyumva uri umuhanuzi waba uri kunyumva uri mu nyuma y'isengesho ndakubwira ngo komera ushikame kandi ukiranuke iyi Imana yemeye kugeragezwa izakugirira neza kandi izaguhemukira mu isi izaguha n'ubugingo Imana itugire neza rero mu kwa kandi ku itariki ebyiri niho bongeye kuzurura mu nzu mu gihe cya corona Imana itugire neza Imana yamwe nkujyanye hagutse Imana ishobora kukubwira ngo nzaguha imodoka cyangwa nzaguhamaza umujyi wa Kigali ariko ikagwisha yuko nibazagusohora mu nzu gatatu ntabwo uzabimenya nibuzasohora mu nzu gatandatu kugira ngo ugire kunza Imana yakubwiye ntabwo uzabimenya ushobora kubirangira gutabaye ariko wabura nk'imyaka itanu ushobora kubira nk'inzara yarangiye ariko wabura nk'imyaka icumi ngo urye ushobora kubira ngo ndakwambitse iyo ufite imbabazi zikagira gute zikabirya ariko ari Imana yavuganye nawe kugira ngo irebe umuntu izatabara wiriwe kugira ngo irebe uko umuntu izajya gute uwo muntu ariwe Imana iguhamagaye irakugerageza niko ijambo ry'Imana ivuga mu gitabo cya 2:18 Imana yabwiye bisire ngo Imana yemeye ko icwa n'inzara urabaho ni masoko z'abategeko kumenya ubugira ngo irebe ko wakwitondera amategeko yayo izina ry'Imana rihimbazwe Imana ihamagara umuntu ikanamugeragereza rero niba uri kugeragezwa ihangane upfa kurasobanukiye kuri mugambi Imana kandi ugakomeza gukiranuka izina ry'Imana rihimbazwe hanyuma rero inzu bayishyuye tugirimo barangije baraza dusohora ibintu basiga irangi turongera tubisubiza mu nzu tereza ko zabona amafaranga yo kwimuka ntibyemera tuza kugira ubuntu tubona aho ducumbikira nitwabicumikije nko mu nzu nk'ahantu hatatu bimwe biracyane no mu gasozi bimwe biniramwe nuko rero imbogo turagenda mudamu n'abana bajya kute barara mu ngo ebyiri nkomeza kuvuga ubutumwa mu isoko hari mu gihe cya corona aho bitaza gasandu na nyabugogo nakomeje kubutumwa mu muhanda kuko Imana ariko yabagaje gute yambwiye gute yasabye ko ngiye ngomba kuvuga ubutumwa mu gihe cyo mu muhanda hanyuma rero hashize ibyumweru badusoye mu gihe cya corona nibwo nagize gute nibwo umuntu yampamaga ati nushe ko basoye mu nzu aduhinzi y'icyo Imana asaro nayo yari idapfa bomye wicara gukareba hanze ureba wabe guri hanze ukareba mu nzu hashize rero ibyumweru hashize ameza abiri yacumbikiye ameza abiraza kurangira niho navuye njyaho nimukiye ubu ngubu ncumbitse ku gisozi ariho nyitegerereje Imana izina ry'Imana rihimbazwe hahirwa rero umuntu yihangane mu gihe kurako namara kwemerwa azambika amaryi cy'ubugingo iry'imasezeri cy'iki abayikunda ndacyagenda urugendo rw'umpamagaro nanye ntago ndatabarwa ariko ndacyashikamye kuwiteka nawe shikama niwe waravuganye n'Imana nayo shikama niwe uri gukorera Imana Imana irihagije ijambo ry'Imana muri Zaburi 24 ku murongo wa 5 ravuga 3 ravuga ngo siko bizakomotegereza ntawe uzakugwa n'isoni ava mu isoni n'impamvu nibazakugwa n'isoni izina ry'Imana rihimbazwe amen mbere yuko dusenga reka mbabwire inomero mwaduhamagaraho kugira ngo tubafashe muramutse mubikeneye inomero yanjye ni 0785497239 0785497269 Tigo ni 0725580258 Imana iwa mugisha kadusenga kubwira ijambo ry'Imana nyize matwi yacu ndagushimiye uwiteka uri Imana y'imbaraga ari mara kwizerwa uwiteka uri Imana y'imbaraga ari mara kwizerwa rero ufana omega itangira irezo nakonje narazeguruka manda ntago izarangira izarajya nimbazwe singiye abantu mubije iri jambo ryawe uwiteka icyo twifuza mara duhagarika mukuri ku jambo ryawe uri Imana y'imbaraga ari mara kwizerwa ababyeyi mubije iri jambo ryawe baye kumenya kuri ku jambo ryawe abavuga ko tumubije iri jambo ryawe baye kuba mukuri ku jambo ryawe abakobwa mubije iri jambo ryawe baye kuba mukuri ku jambo ryawe ni izina rya Yesu ehe gutandukana n'icyari gisana cyo umugabo
gushira ijambo ryawe mehe gutandukana bijyanye isa nacyo umukozi wawe mana wari warasubiye inyuma akaba atahagaze mukuri baye guhagara mukuri ijambo ryawe mu izina rya Yesu senge bari mu majyefu no mu majyaruguru kubwo ijambo ryawe reko he gutekereza kuri imana itagendana n'abanyabyaha senge bari rinzi baye kumenya yuko uri imana itagendana n'abanyabyaha senge bavuga butumwa baye kumenya yuko uri imana idakorana n'inkozi zibibi senge abavuga butumwa abashumba abadiakoni abanyamasengesho abinginzi n'abatari bakizwa baye kumenya yuko uri imana itagendana n'icyane gisaracyo witeka mana kubwo ijambo ryawe ndagutakambye harabakiri mu businzi harari mu busamanye harari mu byaha bitandukanye ndasenze uwiteka reko bakure mu rupfu wishyire mu bugingo ubwami bwane bwa mumare mu majye forma byaruguru hije nuru ku isi n'ukuri imana ikomeye kandi ukwizerwa kandi witeka mana sabe mu mugisha mana abanyamakuru bemeye kumuri mwanya bagire neza bagurira imbago kandi bazamure kandi bashyikire batere inkunga ikomeye ukuri imana ikomeye kandi ukwizerwa mu izina rya Yesu witeka mana rero witeka mana senge abakozi bawe muri rusange bari bacitse nige bari barataye kuri bagire neza bagari mu murongo bisabye nizeye izina ya tani mukawera amen.